njewe ukuntu namubonye baba nimba ari inkoni bamukubise nimba ari iki hano hari hamenetse umutwe gutya kino cyose cyegutse aryamye hasi yubitse umutwe abo bicanye n'abamarana bose bazize umukobwa yananeye niba musebeje simbizi bamukubise ari intera urumva nuko niko byagenze aka kabari mubona duhagazeho nako umusore witwaga Bugingo ari naho bivugwa ko abo basore bagera kuri bane bari biriwe banywera inzoga ariko nanone abaturage bakavuga ko ubwo banywagize inzoga bari kumwe n'umukobwa ibi byaje kuba imbarutso yo kuba umwe muri bo yaje kuhatakariza ubuzima bamwe mu baturage bakanakeka ko bashobora kuba bapfuye umukobwa bari basangiye nawe inzoga muri aka kabari bari baje mu kabari baturutse muri wa mudugudu wo hakurya uhana imbibi n'uyu nguyu baje kunywa nyine bisanzwe nk'uko umuntu agenda akajya kunywera ahantu none hagezeyo nkuri mbo bahuriyemo n'inda yahongo muri ako kabari batangira kuyitereta bamaje kuyitereta noneho babandiwe bari kumwe babasanganye babona yuko agiye kuyibatwara biba ngombwa yuko barwana abandi barirukanka wawundi bari basigaranye bamusinda ho ngaho babandi mu bayirukase ngo hagarukamo waruje kureba yuko mugenzi wabo yagiye cyangwa gihari ahageze asanga byarangiye naho ahita agenda umukobwa igituma barimo kumukeka ejo barasangiraga basangira n'aba bahungu ariko kubera ko nubundi yatorotse polisi yagiye mu gitondo ikamubura nicyo niko gukomeza kumukeka wenda ko nawe yagezemo uruhare abo bicanye n'abamarana bose bazize umukobwa hari harimo umukobwa rwose baba bari kumwe abaturage kandi bakomeje kugaragaza ko aba basore n'ubundi bari banyweye inzoga nyinshi cyane ndetse bakagenda bahohotera uwo bahuye nawe kuri ubu hari umwe mu bagabo bakubise bikavugwa ko bamugize intere akaba arembeye mu bitaro abatuye muri aka gace bakomeza kuvuga ko urugomo rukunze kumvikana muri ibi bice bitandukanye by'umwihariko muri aka kagari rukwiye guhagurukirwa cyane ko ngo rukomeje gufata indi ntera umunsi ku wundi urebye uwo muntu bamukuyemo amaso n'uwo bamukubise tureba ariko urumva ko bamukubise urugomo rwaje abo bantu harimo n'uwapfuye nibo bari barimo barwana bakubita uwo karinda urumva yananeye niba musebeje simbizi bamukubise ari intera urumva nuko niko byagenze yinereye cyane umva ndakubwiye ngo bamukubise baramukubita neza ubwo nari mu muhanda hano ndimo mvuze induru nta muntu n'umwe yigeze atabara nanjye dore nari mpagaza n'umusaza nuko umuhungu muremure yaje ashikuza igita ko karinda ahagaze aho kari agati gahagaze karinda arimo guhinda umushyitsi umuhungu ahuruturi igiti akimukubitira mu bitugu ni rwose mw'abantu mwe ni rwose mwatabaye nti uriya muntu nti rwose be kumuzengereza nuko ubwo abantu baraza barabakiranura noneho abahungu nabo ubwabo birwaniraga noneho uko bakabakiranuye ntibamenyaga uwo bakubita n'umugenzi wahacaga bakubitaga n'ubonetsaga bagakubita noneho nabo bisubiranamo bagenda bakubita n'umuhanda wose aka gace gasa nk'aka kakagukunda kugira urugomo cyane ubwo imwe ngibyo umuntu yaguye n'ejo bundi hari uwo bakubise n'ahabira haba kuko ubushije hari n'uwo bakuyemo amaso hari n'uwo bakuyemo amaso vuba aha ngaha mfuze n'uko ubuyobozi urebye inzego za leta zakurikirana ibi bintu zigakurikirana n'ababikoze noneho n'abajyaga bagira urwo rugomo bakabireka nyuma y'uko abatuye muri aka gace batavugaga rumwe ku cyaba cyabaye imbarutso y'urupfu rw'uyu musore bari bakunze kwita Rukara ibi byatumye tugerageza kuvugisha ubuyobozi maze tuvugishije umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge adutangariza ko ari mu kiruhuko ibyatumye tugerageza kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge w'umusigire maze nawe tumuhamagaye adutangariza ko ari mu nama gusa ubutumwa bugufi twamuhaye yadusubije ko ibi tumubaza ari byo ariko yirinda kugira byinshi abitangazaho twavuye muri iyi santere amakuru twari dufite ni uko bamwe mu bacuruzaga akabari muri iyi santere ndetse n'abandi bakekwagaho mu kugira uruhare mu mbarutso y'urupfu rw'uyu mugabo bari bakunze kwita Rukara bari bamaze gutabwa muri yombi n'inzego zibishinzwe nitwa Umuyange Jean Baptiste iyi ni BTN TV mu karere ka Gatsibo
ugasanga umukobwa yabyariye iwabo gatanu ku bagabo batandukanye buriyo na muri rubavu twarumiwe ku kibazo cy'abakobwa ni nyuma y'inkuru twabagejejeho y'abaturage bo mu murenge wa Rugiriro wa karere ka Rubavu batubwiye ko ngo bangayikishijwe n'abana b'abakobwa ngo bari kubyarira mu rugo kugira ngo nabo bahabwe inkunga leta igenera abakobwa bagize ibyago byo kubyarira mu rugo igamije kubafasha kurera abana babo umukobwa arabyarira iwabo ahita ashohora imfashanyo mumwigisha imyuga mumwigisha ibiki n'ibiki mumuhereza amafaranga nabandi babo nibyo rero natwe turabyara abyara rimwe yongera abyara uwa kabiri ugasanga umukobwa yabyariye iwabo gatanu ku bagabo batandukanye umukobwa azabyarira iwabo ngaga amafaranga ngiyo shisha kibondo abo bakobwa uzabarinda gute nuje kuvugura umubyeyi ngo ndakujyana kuri ribu ngo niterambere niterambere ngo umukobwa ngo uramuhohote none urumva abo bakobwa bazananirwa gusambana gute ibyo byose biri guterwa n'izi ngunga ibyo ni nabyo byagarutsweho n'abandi baturage bo muri uyu murenge batubwiye ko ngo mu bituma abana b'abakobwa babyarira mu rugo ngo binaterwa n'umuco wo kudahana wacitse mu babyeyi urakora ku mwana umwana yiruka aje mu buyobozi ngo umwana ndabwo ari uwo gukubitwa none hanyuma ndiwumvaga bari kuvuga ngo igiti gikorogwa kikiri gito wahantu wahanutse gute nuje kuvugura umubyeyi ngo ndakujyana kuri ribu ngo niterambere niterambere ngo umukobwa ngo uramuhohote none urumva abo bakobwa bazananirwa gusambana gute bakomeye wavuga bagashaka kugukubita wamuhana agashoboka kandi ari kwishakira ibindu ndabwo wamushobora isafura yafashe imbabura ubwo rero ntabwo twe twabana ngo bashoboke buriyo na muri rubavu twarumiwe ku kibazo cy'abakobwa ubwo twaganiraga namwe mu bakobwa bo muri uyu murenge batubwiye ko impamvu ituma babyarira mu rugo ngo ariko abagabo babuze bityo bagahitemo kwishakira umwana ukibonera umwana se ubera byose buri umugabo ubera n'umwana gusa bamwe mu babyeyi bavuga ko inkunga igenerwa abakobwa babyariye mu rugo iramutse ihagaritswe ngo batakomeza kubyarira mu rugo bayibimye ntabwo bakongera kubyaragura yaje kumubyara ari indangobyi yazabona iwabo si yahita yifata urubyiruko rw'abakobwa rurabona umusore rumugendeho yego si bose arimo mabazima ariko hafi ya bose bari kwiteretera ku murongo wa telefone tuganira na Murindwa Prosperi umuyobozi w'akarere ka Rubavu yasabye abakobwa kwirinda gukina no kubyara cyangwa se gushinga urugo batabiteguye ukurikije ko umwana asaba byinshi kumurera iyo nkunga bahabwa ntaho ihuriye no gukemura ibibazo byose umwana akenera ni inkunga leta itanga kugira ngo ifashe usanzwe yifashije ikindi hari ababyara babipanze ariko hariya ababyara batabipanze ntabwo ari ikibazo cy'inkunga ahubwo ni ikibazo cyo kutamenya no kuboneza urubyaro rero njyewe ibyo nabyemeza kuko ibyo bihumbi uvuze ntabwo bihagije kuba umuntu yafata risike yo kubyara adafite ukundi kuntu azarera umwana gusa ubutumwa dutanga ni uko umuntu akwiye kuba abyara umwana azi neza kuko azamufata neza ko azamuha ibyo akeneye ntabwo umuntu akwiye gukina no kubyara cyangwa gukina no kubaka urugo mu bindi bivugwa n'abaturage ngo ni uko abana b'abakobwa bagakwiye kuzirikana no gukomera ku ndangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda bityo bakareka kwiyandarika bagategereza bakazabyara mu gihe bamaze kurushinga Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu abantu nibo bakura bakiyongera ariko ubutaka ntibwiyongere bisaba rero ngo kugira ngo tubucunge neza n'abacu igihe bagiye gushyingurwa dukore ku buryo tudakira imva nyinshi mu mirimbi Bibiliya ibivuga neza ko buri cyaremwe cyose kigomba gusogongera ku rupfu ahandi ni muri province ya Brabalo mu gihugu cy'Ububiligi ni muri komine Chastre ahandi akaba ari mu irimbi rereye muri komine ya Chastre nubwo kubura uwawe aba ari intimba n'agahinda ariko nanone kumuherekeza kiba ikindi cyo kumwibuka bikaba akarusho kuko aho umushyize uba ugomba kuzajya uza ugatera ijisho ku wawe ibi ni bimwe mu bigarukwaho na bamwe mu banyarwanda batuye muri iki gihugu cy'Ububiligi bavuga ko bababazwa cyane no kuba mu gihugu cy'u Rwanda bakibasha gukoresha ubutaka nabi mu gihe cyo gushyingura mu gihe muri kino gihugu cy'Ububiligi
usanga irimbi nk'iri rimaze imyaka isaga 200 ritari ryahindurwa bitewe nuko ngo umuryango uzugafata imvimwe bakajya babashyinguramo ubundi ukazajya uhasorera. Uyu musaza wamaze imyaka isaga 15 ngo kuko abisobanura abantu bagiye babikoraho igihe kirekire noneho basanga kugira ngo ubutaka babashe kububyaza umusaruro. Abantu nibo bakura bakiyongera ariko ubutaka ntibwiyongere. Bisaba rero ngo kugira ngo tubucunge neza n'abacu igihe bagiye gushyingurwa dukore ku buryo tudakira imva nyinshi mu mirimbi. Irimbi rikaba ryabasha kumara imyaka 200 yewe na 300 birashoboka. Ariko ikibazo twebwe dufite iwacu aho navukiye nitwa Mudenge Didasi navukiye mu Rwanda niho nakuriye. Ariko iyo tugize ibyago ugapfusha umuntu aragenda agashyingura iruhande agahita yubaka agashyiraho amabeto manini agatwara umwanya munini ejo murumuna wawe yapfa bikongera bagatwara umwanya munini ababyeyi nabo baratwaye umwanya munini kandi bishoboka ko dushobora gukora nka gutya nk'ibi ndakweretse abantu bakajya mu mva imwe kandi bakamara igihe kirekire na leta bitongeye kuyitwara ubutaka kandi n'abashinzwe kuhafata neza nk'uko wabibonye bagakomeza bakahafata neza n'abantu bawe ukajyuza kubibuka. Hano mu gihugu cy'Ububirigi imiryango niba yaraguze imva kimwe n'ahandi henshi Burayi hose nyine niyo mpamvu imva zidahinduka n'amarimbi ntahinduke cyane akamara igihe kirekire. Hano rero uragenda ukajya kuri komine byose bifite ni leta ibi bicunga ukajya kuri komine hanyuma ukavuga wamara gusaba ko ukavuga ko umuntu wawe yitabye Imana ukerekana ukavuga irimbiri ujye kumushyinguramo bakamushyingura hanyuma wamara kumushyingura ariko hari umusoro utanga bifite amategeko abigenga rwose nta n'ibintu bidakomeye biba byoroshye. Aha kandi yaboneyeho kugira inama agira abanyarwanda n'abanyafurika muri rusange mu rwego rwo gusevinga ubutaka. Ujyamo urugero nk'aho urabona ko bose bagiye bakwirwamo bakabashyiramo hanyuma kubafata neza binabaye ngombwa ko mubimura hano ushobora kubimurira ahandi bibaye ngombwa ariko ubwo aho handi naho ugiye kubimurira naho ukahasorera ukahafata ikibanza. Umuntu asora igihe kimwe n'iki aho yafashe ubwanwa biterwa n'ubushobozi bw'umuntu n'abantu azashyiramo ariko nanone uyifashe warangiza ukimuka ukagenda utabivuze hari imyaka leta ibara igasanga ntago wongeye kuza kurenovera ubukode ubwo niko nabyita utagarutse ubwo barahafata bakahaha ahandi bakahaha undi muntu. Niyo mpamvu nyine usanga ikibanza nk'iki cyaragumye gutyo ari iki irimbi rigumye gutyo ariko bakagenda bakurikirana amadosiye uko aba ari muri komine. Abanyarwanda rwose by'umwihariko nabasaba ko bafata amarimbi neza. Ibintu byo kubaka ibintu binini cyane kandi hagiyemo umuntu umwe dufite n'u Rwanda ruto ntago ari byo rwose. Ibyiza ni uko serivisi bishinzwe yakwiga ukuntu bijya ku murongo hakajyamo abantu benshi bashoboka kandi bikamara igihe kirekire kuko nk'ubu abana bitabye Imana b'urungano rwanjye aho bashyinguye ubungubu hubatse andi mazu byo kubera ko nabaye Nyamirambo cyane hamaze kwimuka inshuro 3 amarimbi hose bahubaka. Ubu ni ukuvuga ngo naho ababyeyi banjye nabashyinguye nshobora kuzataha ngasanga badahari kubera ko iyi myaka babara ari mikeya hanyuma bagahitaho bahubaka kuko itegeko nuko rivuga. Ariko biramutse bihindutse bagahindura imyumvire mu gushyingura byatuma amarimbi amara igihe kirekire kandi n'abaturage bakabasha gufata abantu babo neza. Ariko tudakoze ibintu nka bya bindi ubona umuntu
bashinguye umubiri w'umuntu habaye nka cadastre yarafite muri quartier yaratuye biriya ntago ari byo urakoze cyane iririmbi turimo buri mazi ya kingahe ntago nayikubwira neza ariko ibyo byose ntago iri munsi y'imyaka 50 ibyo ntago nabikozeho ubushakashatsi ariko nazabikoreza kuko ni komine yanjye ntuyemo n'abaturanyi bahari tuhashyingura buri gihe ashimangira ko mu gihe u Rwanda ndetse n'Afurika muri rusange bagikomeje gushyingura mu buryo twakwita ubwa gakondo ubutaka butungwaho ndetse n'ubuhingwa buzagabanyuka mu gihe bakagombye kwigira ku bihugu nk'ibi mu guherekeza ababuze ababo BTN TV mwirimbiri iherereye Chastre mu gihugu cy'Ububiligi ndindahiro Valence Papi.